Vanisi Family TV. Narayibonye nje ndishima, nezezwa ko ni mahanga, uza gukenera zagusura, atari ngombwa ngo atege indege, ndavuga ko woroheje urugendo. Mumaso ya bakuru banje
pastore bensabu animitisha mavuta mumaso ya bakuru banje Eliya muna mira tabu abasore bensabu shima shima nyagushima ni wowe ukwiriye icyubahiro nabonye Ibuye iraita abantu bakongera gukora niyo
Yavukano wa yara ise Umishi musimu panu mucho
agahinda ubu yanyujuje indirimbo nshya uwiteka azahindura amateka y'uwamukoreye icyo gituma iyo mbyibutse bijya bindera kumugurira ubwatsi bikatuma nuzura ishimwe havuga ni uransekeje mana uwiteka ajyahindura amateka y'uwamukoreye icyo gituma iyo mbyibutse bijya bindera kumugurira ubwatsi bikatuma nuzura ishimwe havuga ni uransekeje mana. Yeah.
ari huju mama horo uwiteka uwiteka jahinura amateka yuwa mukoreye nicho jitu niyo msiute bija binera kumukuri rugati nikatuma nuzuri shime avugani uransecheshe mana binera kumukuri rugati nikatuma nuzuri shime avugani uransecheshe mana uwiteka jahindura amateka yuwa mukoreye nicho jitu miyo mtibute bita binera kumukuri rugati nuzuri shime avugani uransecheshe Satani, yewe satani, kuri mokuturusha, kandi kire, chawe usi, usikara nyari jito, kuri mokushu, shuka bame, ukaba heuza, kujira ngusa wona musari mbukana. Yewe satani, kuri mokuturusha, kandi kire, chawe usi, usikara nyari Wajie wijagaza keshi kurugamba Inego yawe ya liyo kushama na sono picha Aliko na kuziko wajiju mfimwa keshi Aliku nangami wachogora Wajie wijagaza keshi kurugamba Inego yawe ya liyo kushama sono kwicha ariko nakuziko wajiju mfimwa keshi arikurangani wachogora
ariko kame kame kona koga kome ariko ero nimure kekutatana uri zame azatu shogora uduzi nutatu na wabasha kutufuna ariko kame kame kona koga kome ariko Nibure mana gati mamia manishane atawone kamuri mawopie ma imana imana ni imenyu mukumi wayo kukizi komisi na mahoro tufite nimufatane mumati muko mezanye nimokora nazo muzi Nibure mana kati mamia nganishanye atawone kamuri mawopie ma imana imana ni imenyu mukumi wayo kukizi komisi na mahoro tufite nimufatane mumavi muko mezanye nimokora nazo muzi Nibure mana gati mamia nganishanye atawone kamuri mawopie ma ayo mashyi tuyongere dushimana iyo mana dusangiye imana irakomeye imana itabura guserwa Itali boy, live on.
Ubarugiye kurangira,
Kuva nisi Family TV narayibonye nge ndishima nezezwa ko ni mahanga uzagukenera azagusura atari ngombwa ngo atege indege ndavuga ko woroheje urugendo.